twagaruka programu eri sisimuka byo tugenda mu misho adacikezi nce zarabo mu rushayi ibiri ntwenda kugamba okwa kubasa kumanaginga esente tase yawe mu studio twino mwami CPA Isaac Muzora ubwo by'entasya kandi umwegesa wabyo tumena hano mu studio sebo twakwakira first of all kuko mwaka kandi wabare kwijaha in program yo kubanza mu mwaka musiyo guturumu 2025 ramuzi abo kutureba TV West wewe mwa muzurse wabare kwisha niyo kuko mwaka niyo kurushe sebo kandi wari mu gisogu ndamusiyo abo kutureba n'abaturikize kandi ngarike ntware no mugisa guko bakurusha umwaka tukahereruka naha 2024 kandi hati ni 2025 mwendo wenda kubanza kusima nyamuhanga abo kubaza kuturinda kandi akatuwa musi umwaka tukatanduka umusi mbwenu ngo kutwosira ntwega reka tugarike tutegamisho gitu tegama tugitu tufuna ubucumu n'ibitabo twandike twege turi kuturatana ko mwaka ugwe 2025 kandi tukagura bamuke yes somra magwitu ngogwe ntuturatandikire oku omuntu wena akwasa ku managing personal finance essentials ukazirebera rota webari hati esente mwene zo kuratanka hasagama umuntu yabatine sente yabatine ndazi okubaho ko niko bakora kuki mbwenu omara mugu gujendereye kugira ngo gutebekana so muntu abase gutebekana sizintasya ye ejentasya imubase kuturage omunsi mbwenu okutebekanisiza entasya yawe no kureba okora abase kutasya okeza kutasya okasuhuza ahakuba entasya tekubasa kuboyongete nensuhuza then okeza kusuhuza ukareba no kuora abase kwate entasya yawe ekazare ndizo ntasya icyo mu ruzungu tubaza kucyita sustainability akaba watasye mitwari 10 izuba uwo tarebero ko rakoretse je mitwari 10 ekagire zinde ziyazare zo rakoze sencakare hatu no rye mitwari 10 eji izuba kandi ncakaye no sanga uyetekire ncunagerera ngo ninke sagama isagama iri umubiri kwe kubane kuresebwa tubanturye byo kurye bindi ibirakore isagame ndizo mwenu nutura umusaturation umutambura kurwo mwanya uzo mugundi nico cyumwe na n'ibintu by'indazi waiza kutasya uyino kumekeshuwa ngo indasi ejo yagumaho ubwiro bwinji ito aba accounting tucya kucita going concern kugira ngo indasi yawe isebe kuberuho koma ubwiro botakubasana kureba muntu takajibara utini utumwako utenkumi byabenetane nyoni yonko enda koma unoko ebenkumi bira abena mukaga abena musanzu n'imyaka ndizo yata kugira ki mwene ufitebekanisiza abizukuru n'ibyizukuriza then hati ufitebekanisiza ukona kuriya kugira ngo intasiya yawe ejo ugirinde itakawa huzuba ikuzarire nko kutwagamba ngo nibyizukurira ebyizukuriza hati ubase na kugihereza hoki yes aha kubati ko kuzara umwana niwo ine uno kumwegesa ukizana kumwegesa ukamuhereza intandiko nicurebera abazire bitu umbunyankore bakaba batuhereza amataka nango nati mbagatuhereza onka kabame mpinda hinduka umuzire kwa kubakusumiza kujya twunga kandi ati ubu nkusumizo karundi sente ni wita kugira iki konka buriye
omuzire okuba numanya ngu waiza kuroka simu yake 18 nakwata itaka afutera omugore jatera itaka niryawe ate itaka ntukimanya je ngo nubwo ubwiga bwo kubanza hata omuzire niwe abakuhereza ubwiga bwo kubanza ubwo kutandikiraho atutandika uhinge usohoze ni ufune ufune sente nuko twemereraho abinde bwatirine n'entasya y'abantu. So turiyo tuganira ahanshonga y'ebye sente n'ikintu kikuru na mnonga kato bumwaka guriyo gutandika waba tine sente umushaya gambira it is comparable to blood. So turiyo tureba umuntu urabaza atakusingura arikumanegige sente ze cyangwa ikitabayiza wecho is it easy karojo tukigumire abo kuba ekitweta okumanaginga finances buri umwe no kwa kuchikoro muringo gwe kandi nangwana nabo kuteka tangu bachetegereza nuriba nabo sende nazo zirinke zitaruhoje. So mweno shutu buri umwe no kwa kuchikoro muringo gwe kandi kimukora abo bari muzuruzi hati icyo kiguze cyo wabuza cyangwa kandi kigumire okutebekanisiza entasika yawe ikikoretera cyayangwa niki wakitaho umutima n'ukikora kandi ikikukiretera cyaguma niki kugira ngo ubwo kuba nukora budget nugikora wenga konka entasyeji izigira abandi abantu bingi abo kumanya nabo takumanya abagiteka mumukono icyo cyo kikukiretera cyaguma mbwenu kumanaginga entasika yawe no kugira amagezi mingi kugira ngo base kuba umusinguzi. 1 ntugamba budget nureba nihangana ryo buri mwaka nditeko kusoma budget mbwena nitwa abantu tuyino kumaking sure mtu akora ki budget ejine kuyamba ki budget eji nomanya no gukora intasya ukakora ki inshoboza now hata ne kuyamba manyangu no tasyoti kandi ubwo kutasyoti usime kusohoza uti utaka budgeting no tasye mitwaro 10 buri sande ukasanga no sohoze mitwaro 15 buri sande hata unjonje manyisa ngo hati iyo tasye yawe yagira uzu hata mugazo gwa budget guba kunani tasye mitwaro 10 nyino kumaking sure ngo ensohoza yanje ya wiki njukwatiro mitwaro musanju munana obwo ire kigerenwa cyo kugira ngo ugire cyo wasaziyaho ecyo cyo kusaziyaho no kisagiza hoki na kugira ngo kuko no baririra arho aba bantu na nebintu ibiri yaheru ebyota kureba nebyo kureba ibirize futeka umukono umuntu asike yawe azebye byo binji ati umwarimo kurwara hato burya hato kumangu no kurwara obto atyunza futandika harumusomesa uyo magara aryo natugambira bya kansa nusanga kanseri yine kurya mpora mpora takachimanire hatejo kansa wo utagitebekana sizo kajibikira nyesi yanegera ki ni kuri mimanaging akaba ne kwimuka ubwo tine sente mbwenu umuryecho no kugira ngo uyebikire utakari ukagira ki utakari ukamara umuruzungu ntwazo kuceta spend wisely hati wise spending wisely kuretera wafuna chance yo kugira icyo wasaziyaho ukakibika then umuryecho uine no kwehereza
target ninga sumuramwa ukora akorere mu sente utakakora budget ukagitekaho ukemerera uti niza kuba ni savinga umutwaro buri izuba hati ibi byona nibasika waheza kubiteraho entebe ikanisa ukura bene utasi nho kurebera nanga n'umukira kuba bisomesa aho mu program zanyu za wakutanga hiri hati ukuwatandika izuba ryawe nano kuwarihendera ninsonga mpango munonga akaba no cyumanyage ngo abantu nutwimuke saa zitakusana tubyame saa zitakugira ki zitakusana ukwe bintu ebyo bitakusana nintasike yitu kwita kugira ki bitakusana umuntu watandika saa 12 ufiteka tekeri izuba ri tukamarenga ayatandika saa 1 turamurenga n'ayatandika saa 3 turamurenga n'ayatandika saa 5 kijiba kugira ngo ezizi nyuma nizime byono njye nk'umuntu yafutanga he nakutanga byinji hategesa katkorese nka business ya mobile money hato umuntu wizo okora mobile money yahiko mu town sahemu igisa yakoze commission ngayo mutwaro ubwo njye banje ngo yana ari breakfast sayishatu nabana ari amagoba giyagere ki agiye akorera izuba hati wo wiza sayishatu ukatandikira breakfast njye banje ngo yuno ari amagoba gari yari aganye mwabazyo what's wrong with that hazo ngo nimwazo na bo izire chereze njye banje ngo ukuzire make uriraga agizo ningana go tugariyo hatutanga kuriyaganye cyakaragoda kakuzire nawe chumani chimanyisa cyo ngo hadi ejo trend wotaji hindwire hatu wasanga watanga kuriya magoba ganchakare ningagesa nde kwiza trend ejo wotaji hindwire hatu no wabanka kanza mwe no wa business yawe no wagiteka mu kansa kugira ngo noza kweria hatu wafutandika akuba watanga kuriya byanchakare njye bizanga magoba tokogakozire hatu no watanga kuriya capital hatu watanga kuriya capital no wabakanza mwene cyenda abantu twerinde ubutabakansa ahandasike yitu koraze kurya uri cyogizira iki icyo ukozere then ekine cyo kwenda kwesansa n'icyo turaze kore mirumo na kwate sente tukazigereza ayitwaziteka tubanze tuhaswizume twitegereze kandi twamanye hati twe no kuturi twine ndaranta zitakusana nagomaze hati ndiyaha ninyegesa aha TV ibyo neri gitaranta yaba niyo ndasika yanjye ntimanje manyisa ngo hati nyowejo ni mangu ninji koraji hati nandi yofita mu sente mbe ntunagira ki naziteka kukato ndizo yaguruka hariya ati ndebere CPA hati wese ndazitire umu TV atananye kambe ntwe naziteka hati wasanga takumanya ati ine itaranta nke yanje ntimanje manza ngo sintezo naza kuzitamu zigira ki nazugwa mbere ndikimanje manyisa ngo umuntu aronde ahayine omanyirufu kora bino mafite kumugati ubuteke waba no manya gukora duka ukikore wana umanya gukora hoteli kora hoteli abantu bagira iki bari uno makora saruno kakora abantu amasoke umuntu bakimbugana hariya uyu muntu akamwe gomba korejo kora bino mako bazire cyarano ukabazira bakaza ibitenge bakasemera gira ki kunkuta kayemereraho ukireba barya yakora hardware yatunguka yagura mpinkoni
utunanye kandi hati ndebere kubi utubumbire mpugira umbuhunga utukampindu kenze ngai umuhadwe hati ino za kusanga wowe no guzubuhunga kandi uine imihanda nyingi yo kuguriza uine banywana b'amasomero hati no bizofuna contracts usapurayingayo hati koraza umuhadwe abantu abarabagira ki abakugurira ikindi twaheza kore ibyo tukafuna imirimo yitwaza gukora nicyenda twavoiding ikiba kweta ana manageable debt amabanza agutta kubasa agono gugahi hati ikisemukwa tukurisi ibanza niki no kwende chindo tino cash exactly but obutagira cash hati ikiseme kurisi ibanza ikiseme kurisi ibanza ni cyumwe kugira ngo esente ikintu cyabaho ubwire ubwota kafunde musente konka no teka yakuzufuna ryari nyencyakare konka hariho umuntu uri kuryibanza umutwe gwari kumanya ngo atakumanya ubwo arafuna isente twakuza gukora survey nkabari rumba tureba ibitundu nkakinana aharigana y'abantu noza kusanga barakoze recho emikago nyingi efire ahabwa amabanza muzuruzo buri umwana wanje utaragazo yiza utazo umwana wanje bambinga ayisomero utkandi tabaka tusasuyire utumena ninsa bompereze mitwaro 50 nsasure fees utamira ku kwezi kubara tusasure inzogarutse kuno yoro kumanya ngo sento kazi rya roni umusara ko gusasura guzangayi guzombanga tupurgayo hate mitwara 5 kwezi kucheza kwa nafutere risumu ubutachi cyukwata twende bintu bugana ka hotera kwa baguma twiyaranje na hotel uhindura atutandika kurira nkayi a highway umukago guhindira gucyo gufiri ahabwenje abo kugira ngo ukaryibanza not ahabwa abo bwire kungukariya ahabwa ubukene mbweno nicenda twirinde amabanza agu agata kubasika mbweno umuntu kuno jangu inayo navuza ni makaburiza tumwe nati nyonagira ikizubu mfe kandi ubunyi n'umuntu ngo waza kubiha akampesente now hati echo kikamanagingwa izuba rumwe hati ekintu fitinga umu budget y'itwa abantu gamba hati wasanga ngo twatana ko mwaka itamu yaza kutandika wasanga ngo itamu yene 5 ku kwa kabiri budget yawe negamba ngo usimuka no boyine miliyonezi 3 garaza abana yisomero hato kasanga ngo intasiya yawe ne kureka ngo muza ko boyine miliyonezi 2 hati umugazo gukora budget no kugira ngo ukoreke cyo gukora ukore ku muhanda akaba hatejo budget yakoreka ikintu akaba tukora budgets hari heza bakweta priorities hati okusasura school fees is a priority kugira ngo by all means no doubt no discussion no taika kugira ki kusasura fees therefore hato se mekinga chongo waronda icyora akore kikakuhereza miliyoni emwe ukabaza kutaba ikintu cya school fees mu kwa kabiri hati wakore echo nikikuretera wavoidinga ambabanza garafuteke amunuko ikindi ubwiro bworasange uyine tasika nyingi ubwora atayizemu esente nyingi hati utakayibwe nako
akaba yine akugira sente wamuvugana mwene ukamenya hatugu uti sente zimurarire yaikombara nanda anywe kureta jimaremu okujumana mukweye naba nanywa necupa takugamaramu naganywa gasiye chweka atimumpagandi ayiza no wakumanya no watakumanya atumuhereze iki hati jiwa jimanyisa ngo hatuko tuwamanya nyinshi akari now hati ubwiro bwo ine sente most of you people economists, I don't know what's wrong with you. Numchira kunda kwenda kurebena kwa mundu even when somebody has money imwe mwena mureba hato muntu akari umwora shobirwe okuyabe na jwara okuyabe na tambura okuyabe na tura, you know, the complete lifestyle ahanda ya natura omukajuko muryango imo tumshira kwenda ngo ebyo bihinduka even when money has come in. Nitwebuza what is the purpose of money? Hati ubutasemererwa tikikumanyisa nkora ze kusemererwa kandi urenzi akano manya twine good better na best when wabo good nobody okay kungati wena kuja nkora afune sente ubuzakurarira hatorenga hari good obe better obe best hataje best itwagamba uzike ngo twagire tumurengo gukoresa kubi esente soda no jinyuzi sichi kugira ki utisigaho boda no gitembe kutwara ekusiyarwe bukona kuramusiya wo munywano wawe umugiruti gumontegerize uzaho stama kora marisa himwe kora izo tuboda tugende akucyaginga umutwaro gumu urugendo rwanda za kumarenga myezi hatsinjikana nako akarengamo none ukaranka kasente kace kunga kanana keri izoba kake gidogana nakancha kari kai gidogana nakancha kari ebi mitware binenkumina imitware binenkumina nizibaza kurisa ika icuro kunkaza sisu umuntu mbwenu umuryecho atobabuzo n'abanimbere zano kugira ngo kwarabe ubwiro ubwo ubura kuri sente nyingi hata ngato kuturikira Christmas abe ari mubumu aba bakoze business izikubuminga mu Christmas hata nyanje manyisa ngo ubwiro bine sente nyingi hata bino kumanya ngo ukutwatana kuko kubanza ibintu kubiragumye derafa esente zako zire buri ayino kumekinga shuwangu yazibikaje yazukuzisaje zamara byo muko kubanza ukurabe kutara musente hati age oku nuko bakweta nje umunanga tubaza kucyeta saving akaba you save when you have made much kandi okusavinga nekigambo nakagambo kachi kunkakaro mbyinje ko gambo okusavinga abantu barebera hasente it is not the case okusavinga no kwa applyinga are every resource yoyine ukutandika na time hati nga program eji kuyiriye futandika imwe 50 wasanga ngo ine cyase yo kugitandika imwe 40 njye mpamvu ngo saving edakiki 10 ezira kiki 10 zo saving hine cyangwa kizaragira iki ikizira leta okuriya abaremba tureba ni manyangu nubose nibareba umukayabo bakuriye byo kuriya nibisagaho nibabanembwa nizibirya ibindi bigakabiremaho babiteka ngahi mukasasuru yes hati njye manyisa ngo aho tumwagira saving yaki ibyo kuriya
berafa saving nekorwa omusente nano mbintu ebindi ekorwa wahereze kugispending wahereze kusohoza sente okine cyanze yogaga kwagera ki ukasaving kwe wakwata amazita g'emitwaro 10 ukagata mu motoka utakafaga bugireryo ngwabo kuba amazita mu motoka gazira iki garumu imotoka zime kujuvuga okuza ahantu ahine cyo kuza kugera ki gukorayo utakaje tunavuga naza bypass utunavuga nagira tunazanya kayizo kuno kuvuga utine kigendera wana nichibasika unovugire ryo tine ho kuzasha jimuno maybe you save uriyo nogira ngo urebe noza kuyo cykwingana ki chabasiko gireke wakati ngwame ngo nuburyo no simbure moto kutyo nichuba arabanza bafuteganitse bwe sente ari umuntu wo kuvugana ukamureba ibyo ariyo nakora ukajya tutkanda ubwo sente zamugwisa mwiraro akakugira ati ngahata nanjye nza kurugane ngirya kabwoye si badege iki cyo no kwendayo atahati nyohate niyo nanjye kwenda kugera ki kugiriye hato ubwo sente nzibazagera ki nzibazamurenga mwene omurgebe byona turi yahantasya y'umuntu twagireberamo kugira ngo ukore sente kora ize kuzikora usavinge kora ize kuzisavinga uzinvesting zizare kandi kora ize kuzinvestinga zikazara orewe ngo wateka emiringo iyo razi protecting mu zitakasisikara okay katubanze tugarukiraho kace akanaka humuro kace and after this break tugaruka tugumza mu kureba kuwa kwasa kore sente nyine kwe ukazaza zikarga mbinjo ukayihamo ubwiga kandi ukazirinda zikagumaho program ekiri sim ka TV West Vincent Mujuzi nyine umwami Isaac Muzora amuna igisabye sente umukuru rero ushobora ukore sente umanye kuzibika uzinvestinge zirugeme bindi kandi umanye ukora zirinde zikagumaho n'ibintu ebyo konke ibintu byangwe Isaac nojika nk'umuntu nakora arwana saving nangwa ageza high investing hati ibintu bikura bireba avejo ya investment ngo umuntu ni investor so hato shangwe chizu bucyargaha protection okubirinda kwanga kandi abandi nibakora na no savinga gabwa kwanje hato ndizona savinga argaho investinga byangira muherokwe so these financial things tubyangu ibyo ngo kubantu bigamba realistically bigumere kubyachivinga I don't know why money issues are not easy. Bueno, inicio no diroti nare mu kibuzo cyo dirota abanda bwenche no investments zikabo njo nare zikarema kugenda misho umuntu yaheze yabiri investor all of a sudden akatu wanu gama banza would assume ngo umuntu ari kuza kuyega kusavinga akinvestinga aka nawe yamanyira amavanja naki but this can still come at that level amhero after investing and doing so many things. No, at echukurete echo nebintu na munonga ebikuba biri out of control ahamuntu. Yes, ebintu mwende birema ahabwa emukorere nemyetwarize y'omuntu mwino umuntu akiyitira konke bindi nibirema ahabwa external factors
usanga katugire nkahati ugira ureba utakavera utabantukana bagura ubuvera utuka tambura bibiri utabwina umuntu ayina kavera meaning akavera kineki nakatari hatoye kwa mwana ukiwinita korubuza ukibona waza kurya rono ugiriya uza China utumuntu mashini yo gukora akavera waweza kusikia mashina government yemerera hari parliament passing ekiragiro mutachiroho kora kavera mu Uganda mashina waweza kujita bilioni emwe sente hati kibandi kimanyisa ngu hati bilioni ejo netegwa kuzundira akaba mashini turafune no warajuguze mu Uganda okubaza kufuna natakuba naragahiro kasunuza kujuguzo umuntu ayine kiteka cyo gukora mashini tafuteka kuza kujugura wa muzuruzi mu Uganda nawe natafuteka kwegera China ayifune ya first hand hata mashini yawe zaha 8 cent hata abantu batanga kugera kunkasa umuzuruzi kayabe yakirare ngo kuza China manu ko bakaba kugira muzuruza kana atembe nyonyera kuza China konka hati niza boda zigiziriki niza boda ziremere why ahabwe nsonga iyo abota kubasa webasiza then ndize nsonga mpango munonga iri kuretera ubuzu abantu umuntu asike yabo ningo business zabo nisonga y'amabanza yitwarebaho waza kureba business zizo kubazo gwire 50% nebe yisurwa amabanza aga business zindi ninga abantu bagihireho note ni saraga bank kuija bakatwara mebintu biza batwara ibintu niza kusasura nchakare hika zubura erenga ukwezi gaba meza 3 takwenda kugira ki takwenda kusasura hata babantu kubakanya baba babiri baba basatu baba bana baba batanu usanga business mwene baba kansum business batanika kurya umusokoro bari ya capital ya business and the moment business yatanika kurya aha capital yayo nibita kizara akwa capital niyo kugira ki niyo kuba neza hatu warya magoba ukarenga amagoba ukariya capital jiwenje manisa ngo ukora no garaka inyuma now hata abantu bamwe ninga business zezumwe nukwikiraho umuzuruzi aranka muganda wawe ukamuhika ukamugira ati nandiyo ni nyombe kari uti utaba bombe kibanyana ngo nta borosi mindege nene bakasa ukamukasa imindi kemutwari 3 akakakwima iba kuba barebire ni byinshi actually nyo ahabwa experience yanjye mu business izi kunkufuna kejo mwe ndikunkanga akoza sometimes aba mwe nyiri kuba mba advising ntumwe natugaba amabanzo kugira iki okureke akomba banzaga kugariza nkahi umucyaro hato yibuze tkonka muzuruzo wunkumanya ukuba nandaye yira mu mwana wanje mwako nyuma simindi yemitware 3 hatuwe nabakitire hunkagira mwenu ukwama banza kwihamu akwana narayi kwa kumusi yahagira ji harabe agira tambwenu bakwiza tata bakwiza mama tinko mhachi tinko muhibanza hateje ba police gira ki ekora mwenu akaba ensonga ya business zirentasike yitu kucumbagira cyakiri cyesereko nkato mwako kugura ngutandaka
waje tubarandroad mu ntera n'amasumu mu ngamba abantu abarigiro mu bizimbi byanyu testimonies zikafutinisa hata abantu abahiriza umwaka bakakinga business akataha nibingi umwana aragambarira emurema kanze rwe bukona ningarenga rwe bukona za bwizo bwera azarbindi kukamwe na rwo mwanya gw'abarimu kibanjimanyisa ngo hati seta se barimu eyanjiri mwina ina kuronda revendizo yakabasa kugira ki fitingamo mbwene abugira ngo cyakiri cyesereko hata abantu bino ku kitwara nk'insunga mpango munonga bakareba ukubakirondera umbazi nkakasonze cyo kutwahiriruka hariya ugira ngo omukumaneginga entansiya yitu twino kumekinga sho ngo twataho entebekanisa yo kugirinda butagira ki obutaho buri muntu wena ayino kumekinga sho ngo yataho entebekanisa yo kurinda ebyobwiga bwe entansiya yi kugira ngo tagira icyagitahira okay ningira tugumire hamwe kandi wayitegereza yo tugumire niwe ahabo kugira ngo omuramu mukuru munonga nugumwe kureba ngo intensity yaho na munongo kwiyagamba when the capital is affected n'uburyo mukindi aziko kwano lya capital nyenja kaino bakushanga umuduketaro nuiza osanga umuntu wawe natunda orusero atayine cyakara na yeriyo negena necendera abo kuba nibyo tuyenurya ni cyecu so twaduriyo tureba ukwakubasa kurinda business yawe ubutaho ekagumaho kandi yaneguma ikaguma nekurakurana omukura Isaac jiro sibura abagumene batureba abagumire nitwe urwo twatandaka uwero mwa muzuruze ko kamwe ntakabasibwire arakantu kamwe akanani nyenda kumenyesa abandi nako akariyo kagezo kucumbagiza businesses akaba kwita black taxes ndumanturira omusoro gwa government konka abazungu bizire basanga ngo hariho umusoro gundi ugwa Afrika twayitireho notabwitwe nk'abantu kuyahabwe mbera uguruho n'ugongera kutunyunyuta ubwo bizire black tax hatogo n'umusoro gwa Afrika nchizi na rukugira black gwo mu Afrika kugira ngo hatinyo Isaac kunkuba nazirwe umufamily ukazanga ninye naragamo kibanje manyisa ngo barumuna banje bakuru banje batata na mama bona ninye kugira ki yo kubarebera ninye kubarebera hatogo abazungu bazingugo nago n'umusoro kwabo ucubana utura mwanya usanga barana bawe ni uruho ryeriso niyo n'umwana wa murano wawe kuriye kitoki niyo kutegwa kubugizire ki ucumuhire ubwo nago umusoro twaferwa okuzika ntwitaga kurundana amazika twatere umutayi witu ubwo nago baki umusoro muzuruzi nunda kusubira kwagitwa turunda ndetse ntuzobugeni aboja mutokwebasa ubwo nago niki n'umusoro kandi tube tugucondoza twasanga n'ugusinga umusoro gwa government ubwo tweta statutory tax. The black tax is much bigger than statutory tax. When obabuzo bidani mbahereza nubo kugira ngo black tax ejo abantu ino kujupurandengera kandi tugegendesereze itaka tukora kubi na itaka bakansa nkakanse zinde zitwatwahebere ikatandika kuriya amusokoro gwentasiya yitu bwenu wansaba ngo mpendereraho ninyenda kutwara umucu kusibura na no kubasima imwe n'abambatukurikiza imwe n'abayega kugira ngo TV West nibendezaje kandi nanyi CBI Isaac Muzora nimbendezaje umwaka gwe ngume 2005 akuba no manyo mu gwanje
ugwa tax consultant na business consultant ni operating clinic y'ibintu bikwatira ndese kungamwe tinko basabira ngo murware kuyo nimba sabira ngo mubeje akaba kumuko murije business yanje nayebaje nebyo mukama abarinde kandi arinde n'izindi zanyu mwe bari munonga. Okay, yabari munonga Isaac okwiza kwegesa yebarana tureba katugarukira aha twakire bisinsi n'umusimuka neza kumashaisha.